Ngirire ku kintu numva cyanshimishije kandi cyankoze ku mutima, kijyanye no kwigisha abakiri bato umuziki. Njyewe ikintu cyankundishije kiliziya cya mbere ni ukuririmba. Kiliziya Gatolika ibamo ibintu byinshi byiza, ariko kuririmba navuga ko ariyo nkingi mpagarariyeho muri Kiliziya Gatolika. Iyo mbonye abana bato nka bariya bari kwigishwa umuziki, muri njye mpita numva bingira igisahani. Icyo nabwira rero bariya bana, buriya bameze nka zahabu muri iyi paruwasi yacu ya Bukunzi. Twebwe tubakeneye, tumeze nk'abagiye guhinga muri wa murima uri mu ya zahabu. Dushobora guhinga nabi, ya zahabu tukayitaba, twamara kuyitaba, mu by'ukuri ntitugirire umumaro nk'uwo twari tuyitegerejeho. Sinzi niba muri kumva icyo ndi gushaka kubabwira. Ziriya mpano ni iza kiliziya, tugomba kuzikoresha kugira ngo zubake kiliziya. Ngira ngo perezida wa sous komisiyo y'indirimbo muri paruwasi ya Mwezi, ari nawe dukomoraho byinshi, hari icyo yababwiye. Iyo umuntu afite impano, buriya aba ameze nk'umuntu ufite idene kiliziya. Kutayikoresha ni ukugirira ideni abakirisitu, kandi ntabwo tugomba kuyikoresha tuyishyuza, kuko ntabwo aricyo twayiherewe. Kimwe mu bintu bijya bishimisha ni ukubona nk'abanyamuziki bamwe bo muri paruwasi ya Bukunzi, hari uwo byibuze nigeze mbwira ngo do bayivuga gutya, cyangwa se fata ku ntanga gutya, numva muri njye bindemamo ishema rikomeye, kuko nshobora gupfa none, ndamutse mpfuye none, iyo do nayitwara itagiriye abandi akamaro, ariko uwo nayihaye azayihereza undi, tuyihererekanye muri ubwo buryo, ku buryo kiliziya ntabwo izigera ihagarara, cyangwa se kuririmba mu kiliziya ntabwo bizigera bihagarara, kuko twagiye tubihererekanya. Ikindi ngira ngo mbabwire, impano ni nk'itara. Hari abantu baba bari ku ruhande bagamije kuyizimya, icyo nacyo ntabwo nabura kukibabwira, ariko uwaricanye we aba azi ko ridashobora kuzima. Amakorali yacu ni amakorali azi kuririmba neza. Ngira ngo no muri paruwasi ya Mwezi twabaga aba mbere n'aba kabiri, ibyo ni amateka muzi. Ndahamya ndashidikanya ko nkurikije abapadiri dufite uburyo bakunda kuririmba, nituramuka dufatanije imbaraga zose dufite mu muziki n'ubumenyi n'impano tukabishyira hamwe, iyi paruwasi ya Bukunzi, uretse ko yamaze no kumenyekana ku isi hose, sinzi niba mubizi, niba mutari munabizi, paruwasi ya Bukunzi isi yose irayizi. None se.